bitsina. So rero niba wubatse urugo ukaba udakora imibonano mpuzabitsina buri munsi, ndagira nkubwire ngo ufite ikibazo, urarwaye. Ndaza kukubwira impamvu nkubwira ko ufite ikibazo urwaye. Bamwe wenda ntabwo turi buze kubyumvikanaho, ariko nugenda ukareba, ukicara hasi ukareba iyi video ukayirangiza yose, ukumva ibintu mvuzemo, urasanga ari byo. Wowe gusa nkundire untega amatwi, ubundi wegeze hirya abana muri kumwe. Niba uri kumwe n'abana, egeze abana hirya ku ruhande kugira ngo dushobore kuba twaganira kuri kino kintu, kubera ko kiraremereye sosiyete yacu. Abagabo bari kujya hanze, abagore bari kujya hanze kubera icyo kintu. Niba ushobora, niba uri umudamu ukahora ugashobora ko wamara icyumweru cyose utemerewe mu mpuzabitsina umugabo wawe, reka nkubwire ikintu, urarwaye, ntabwo uri muzima. Ndaza kukubwira impamvu urwaye. Niba uri umugabo ukaba ushobora ko wamara icyumweru cyose cyangwa n'iminsi itatu cyangwa iminsi ine udakora imibonano mpuzabitsina, ndagira nkubwire ngo nawe urarwaye, ufite ikibazo. Ubundi ku bagore, imibonano mpuzabitsina kugira ngo bifuze gukora imibonano mpuzabitsina bituruka, bibanza guturuka mu mutwe. Bituruka mu mutwe, akumva aratangiye kukwifuza, bitewe n'amagambo umubwira, bitewe n'ibikorwa uri kumukorera, akumva noneho murakaza neza, murakaza neza muryango muhire, murakaza neza. Chantal Hakiza TV, murakaza neza muri isanga. Hello, amakuru yanyu, nizere ko mukomeye. Nkuko bisanzwe ndi Chantal Hakiza, mama w'abana batatu, ndubatse ntuye muri Amerika, niho Imana iturinde njye n'umuryango wanjye. Hanyuma rero nizere ko umeze neza n'imiryango yanyu. Hanyuma narinje kugira ngo mbaganirize, hari hakantu nagira ngo tuganireho. Uyu munsi ni umunsi wo kwa gatandatu, twiga ku bintu byerekeranye imibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye. Niyo topic nahisemo kwigisha abantu bubatse, kubera ko kuva natangira kwigisha zino nyigisho nasanze abantu ikibazo gihari gikomeye cyane, gituma mugenzi we ajya hanze, gituma umugore ajya hanze, gituma umugabo agenda hanze ntago agenda kubera ko agiye gushaka ibintu cyangwa agiye gushaka ikindi kintu, aba agiye gushaka imibonano mpuzabitsina kubera ko mu rugo iwe atayibona. Rero hariho ikintu kimaze iminsi kinyura mu matwi, abagabo barabimbwira, abagore barabimbwira, so numva ni ikintu kiremereye sosiyete yacu. Bambwiye ko ngomba kuzakibigishaho, yasa nkuko nabibabwiye. Rero ndaje kugira ngo nkibigisheho, ubwo nabo muri groupe nabo baze kugerageza kugira ngo baze kuri social media kugira ngo bashobore kuba bakumva kino kiganiro cyose. Ndaza kubahereza igice cy'ikiganiro, ariko muze kuri social media kubera ko niho muri gusanga ikiganiro cyose. Hanyuma rero nagiraga ngo kino kintu tukivuge byimbitse. Bamwe baraza kuvuga, hariho video nigeze gukora abagore barandakarira, hariho n'abanditse muri comments, ariko Imana ishimwe cyane kubera ko ntagari benshi, abakeya nibo barakara. Ni ukuvuga ko abakeya nibo badakunda ibyo bintu by'imibonano mpuzabitsina ngiye kubabwira. So ariko abandi umubare munini cyane ukunda imibonano mpuzabitsina mu gihe mwashakanye, ubundi uko byakagombye imibonano mpuzabitsina ni required, ni ibintu bigomba kuba. Niba warahisemo kubaka ukava iwanyu uri umukobwa, ukava iwanyu uri umusore, mukagenda mugahura muri abantu babiri, ikintu cya mbere kigomba kubahuza uko muri babiri ni imibonano mpuzabitsina. Kubera ko umukobwa aje akagushaka agasanga uri kiremba, ntabwo muzigera mugumana, ntabwo bizigera bishoboka. Nta muntu n'umwe abaho ku isi, yaba ari umuntu ukijwe ameze gute, yaba ameze gute, ntashobora kwihanganira umugabo w'ikiremba. Never, ntibishoboka. Umusore nawe ntashobora kwihanganira umukobwa adafite igitsina. Yeah, so by the way, hariho abakobwa badashobora kuba bakumva biyumvisha nk'abagabo. Niba uri umukobwa, niba ndaza kubyigisha abasore n'inkumi, reka nze mbyihorere kuko ibyo ni iby'abasore n'inkumi, ndaza kuza kubibigishaho gatoya, ahubwo nagira ngo nibande ku bantu bashakanye. Ubundi iyo abantu bashakanye, niba wubatse urugo ukaba uri umugabo, ukaba uri umugore,
mubana mu nzi imwe mwakagombye gukora imibonano mpuzabitsina buri munsi. Ubundi niko byakagombye. Ya uraza kumbwira ati eh ibyo ni bituvuze? Yego ndabivuze. Ndabivuze kubera ko nicyo kintu nicyo gikorwa cyabahuje. Nicyo gikorwa cyabahuje umugabo ava umusore avi wabo akajya gutereta umukobwa kubera ko yambonye afite taye nziza yagize gute yagize n'iki byose ariko none haradesize amuzanye mu rugo. Amuzanye mu rugo kugira ngo azajye agira gute azajye munezererwa. Burya rero n'umukobwa nawe nuko nguko iyo gushatse ikintu cya mbere cyo kimuri mindi ni imibonano mpuzabitsina. So rero niba wubatse urugo ukaba udakora imibonano mpuzabitsina buri munsi ndagira nkubwire ngo ufite ikibazo urarwaye. Ndaza kukubwira impamvu nkubwira ko ufite ikibazo urwaye. Bamwe wenda ntabwo turi buze kubyumvikanaho ariko nugenda ukareba ukicara hasi ukareba iyi video ukayirangiza yose ukumva ibintu mvuzemo urasanga ari byo. Wowe gusa nkundire untege amatwi. Ubundi wegeze hirya abana muri kumwe. Niba uri kumwe n'abana egeze abana hirya ku ruhande kugira ngo dushobore kuba twaganira kuri kino kintu kubera ko kiraremereye sosiyete yacu. Abagabo bari kujya hanze, abagore bari kujya hanze kubera icyo kintu. Niba ushobora niba uri umudamu ukahora ugashora ko wamara icyumweru cyose utemerewe mu mpuzabitsina umugabo wawe reka nkubwire ikintu urarwaye ntabwo uri muzima. Ndaza kukubwira impamvu urwaye. Niba uri umugabo ukaba ushobora ko wamara icyumweru cyose cyangwa ari iminsi itatu cyangwa iminsi ine udakora imibonano mpuzabitsina ndagira nkubwire ngo nawe urarwaye ufite ikibazo. Ubundi ku bagore imibonano mpuzabitsina kugira ngo bifuze gukora imibonano mpuzabitsina bituruka bibanza guturuka mu mutwe. Bituruka mu mutwe akumva aratangiye kukwifuza. Aratangiye kukwifuza bitewe n'amagambo umubwira bitewe n'ibikorwa uri kumukorera. Akumva noneho atangiye kugira gute kwifuza imibonano mpuzabitsina. So noneho rero iyo atabonye ayo magambo, iyo atabonye ibyo bikorwa byiza atangira gahoro gahoro bigenda bimuvamo gahoro gahoro. Nicyo cyagihe byende ingapu umva ngo umugore ngo ntashobora gushaka imibonano mpuzabitsina niyo umugabo yamukoraho niyo yamuhereza akarese zingana gute ntashaka imibonano mpuzabitsina kubera ko yamaze igihe kinini cyane muri ibyo bintu byo kutumva amagambo meza yo guteteshwa yo kumbwira ko nari mwiza yo kumbwira mbwe amagambo meza yari yabuze mu mutwe we. Yari yabuze mu matwi ye ntayo yumva. Rero utumva amagambo meza bishobora kutuma wowe umugore ushobora kugira gute gutangira gushatinga down ku bintu byerekeranye n'imibonano mpuzabitsina. Ikindi nacyo gishobora gutuma umudamu avuga ngo ntagashobora kuba yakora imibonano mpuzabitsina ya buri munsi. Umudamu iyo akoze cyane akananirwa umubiri we urananirwa ku buryo niyo umugabo amukozeho biramugora cyane kugira ngo ariactinge. So ikindi nacyo gishobora kuba cyatuma biramugora kugira ngo ariactinge. Rero igisubizo cyacyo ni ikingiki ndaza kukivuga mpita mvuga n'icyo ushobora kuba wakora kugira ngo wumve ko imibonano mpuzabitsina yawe ishobora kugenda neza. Ku badamu nabanje guhera ku badamu kubera ko nzi ko aribo bafite ikibazo gikomeye cyane ku byerekeranye imibonano mpuzabitsina cyane birego mbona n'iby'abagabo benshi cyane bariga abagore babo ukuntu banga gukora imibonano mpuzabitsina. So none rero iyo umeze gutyo iyo wumva iyo ubona ko hari ikibazo mu rugo uzirinde kubaka urugo wumva yuko ugomba kubaka ngo niko zubakwa ngo barakubwiye ngo ntacyo ushobora kubikoraho. Niba umugabo akoze ibi ngibi ugomba kubyemera. Niba umugabo aguca inyuma ugomba kubyemera. Ugomba kugira gute kandi kuguca inyuma bituma nabwo wanga imibonano mpuzabitsina. Hariho abagore iyo bamaze kumuca inyuma imibonano mpuzabitsina yita shutting down atongera no kuza kongera kubitekereza. So rero ndagira nkubwire ngo mu bintu bituma imibonano mpuzabitsina udashobora gukora imibonano mpuzabitsina ya buri munsi ibyo bintu byose nkubwiye wa mudamu we ibyo byose birimo. Umva rero uko ugomba kubigenza. Niba uri wa mudamu utajya ubona amagambo meza aturuka ku mugabo wawe, uri wa mudamu utajya ukorerwa ibintu byiza mu rugo ukumva ntiwishimiye urugo habe na gatoya, tangira umenye yuko aho uri kugana ni kwa kundi uzagera aho kandi imibonano mpuzabitsina. Numara kwanga imibonano mpuzabitsina nuhura n'umugabo utareba cyane ngo abone kure abone impamvu uri kwanga imibonano mpuzabitsina azahita guca inyuma directement. Ariko ubundi umudamu uko duteye
mu gihe bakubwiye amagambo meza, mu gihe bagukoreye ibikorwa byiza, mu gihe nta kindi kintu ufite mu mutwe wawe uri gutekereza imibonano mpuzabitsina burya twayikora buri munsi. So rero wa mudamu we, ndagira nkubwire kino kintu, tangira ubwire umugabo wawe, umubwire ko hari ibyo akora bitari byiza bikubabaza, ariyo mpamvu udashobora kumva ushobora kuba wakora imibonano mpuzabitsina neza. Umubwire ntumutinye, sibyo? Umubwire ati nukuri amagambo umbwira nabi bikambabaza cyane, bikankora ku mutima, nkaba numva nta mibonano mpuzabitsina nshaka. Reka mbabwire ikintu, bagore mwe mukunda kumbwira ngo umugabo wanjye nubwo navuga, nubwo nahera mu gitondo mvuga, nkageza ku mugoroba ngo ntacyo ashobora ko yabihinduraho, yabihindura. Wereka kurambirwa, reka kurambirwa, ubundi noneho uguma umuganiza umubwira uko wiyumva muri wowe, umubiri wawe uko wiyumva, kugira ngo ataza guca inyuma, kubera ko wagize gutya. Kuko iyo umugabo yamaze guca inyuma rimwe gusa ryonyine, umenye ko byamaze kurangira. Kubera ko uriya burya iyo abantu bagiye hanze bazana izindi DNA, kubera ko wagiye ukaryamana n'undi muntu ntaguzi ibintu afite, ntaguzi imyuka afite. Niyo mpamvu abagabo bamaze kujya hanze rimwe gusa ryonyine kugira ngo uzongere kumugarura mu rugo, biba ikibazo gikomeye cyane, bisaba amasengesho, bisaba kugomba kuba imbere y'Imana buri munsi, usengera umugabo wawe kugira ngo wongere umugarure mu rugo, hanyuma ushobore kuba mwakuba ku rugo rwanyu neza. So hanyuma rero, niba ukeneye amagambo meza, mubwira uko ubyiyumvamo, mubwira amagambo akubwira ko akubabaza, mubwira ibikorwa gukorera ko bikubabaza cyane bigatuma udashaka imibonano mpuzabitsina. Niba uri umudamu uhora unanirwa igihe cyose, unaniwe igihe icyo ari cyo cyose, bwira umugabo wawe, umubwire ati shahinda akeneye kugomba kumfasha mu rugo, ibintu ni byinshi, sibyo? Niba mutuye muri Afurika, tangira umubwire basa gushakira n'umukozi ashobore kuba yagufasha, kugira ngo aze kuza kugira gute kunezererwa n'umubiri wawe, kubera ko iyo unaniwe ntagashobora kunezererwa n'umubiri wawe uko byagenda uko ariko kose. Hari ikindi nacyo gishobora gutuma udakunda imibonano mpuzabitsina wa mudamu we: infection. Your infection. Infection ziriya ziterwa n'umwanda. Abagore benshi bafite ama infection in these days. Muri kino gihe bafite ama infection in these days. Kubera ko batazi kugira gute kutereta izo ntuzenye, kubera ko batazi ko bagomba gutwara neza igitsina cyabo, ubundi igitsina ugomba kugikoresha isuku. Ugomba kugikoresha isuku, nari babiganirije ejo bundi, ntabwo ngiye kongera kubigarukaho. Ushaka kumva ikiganiro cyo naganirije abadamu kugira ngo ukore isuku y'impuze y'igitsina cyawe, nabishyize kuri mpuza kuri YouTube, biri no kuri Facebook, ugende wicare hasi ubirebe, narabibigishe byose. So rero noneho ikindi kintu nacyo gishobora gutuma umudamu adashobora gukora imibonano mpuzabitsina buri munsi: kutagira amazi. Kuko umudamu adafite amazi ntagashobora gukora imibonano mpuzabitsina buri munsi, kubera ko igihe icyo ari cyo cyose aba ari dry, aba yumye, yumaganye, igitsina cye kiba cyumaganye, nawe bwiwe nawe atagize gute adashobora kumva ari comfortable. Ugomba kumva yuko ugomba kunywa amazi menshi, wa mugore we, kunywa amazi menshi, kurya imbuto nyinshi. Naraberetse kuntu ushobora kuba wakora amazi ya gombo, ari amazi ya gombo nayo arafasha kugira ngo umudamu agire amazi mu buzima, ntuze mu bugingo bwe, sibyo? Hagati y'ibyo ngibyo nabyo bizagira gute, bizagufasha kugira ngo ushobore kuba wagira gute washimisha umugabo wawe buri munsi, ugakora imibonano mpuzabitsina mu gihe utari mu maregre, mu gihe utari mu mihango, urashobora gukora imibonano mpuzabitsina buri munsi wa mudamu we uri kundeba. Ibi byose nkubwiye nuza kubikora, ndagira nkubwire ngo uzashobora gukora imibonano mpuzabitsina ya buri munsi. Reka niruke ngende ku bagabo, wa mugabo uri kunyumva muri uyu mwanya, gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe buri munsi birashoboka. Mu gihe mu mutwe wawe nta kibazo na gito ifite, mu gihe utari gutekereza cyane, mu gihe udafite ikibazo cy'ubundi buzima kanaka, mu gihe udafite indwara za diyabete, mu gihe udafite izindi ndwara z'ubuzima kanaka bishobora kuba byakubuza kugira ngo ushobore kuba wakora imibonano mpuzabitsina, ndagira nkubwire ngo imibonano mpuzabitsina ushobora kuyikora buri munsi. Ikindi kintu, umva ko ugomba kugira gute kurya ibintu biguhereza imbaraga kugira ngo ukore imibonano mpuzabitsina ya buri munsi, ni kugomba kuba ufite imbaraga. Reka mbabwire ikintu, by the way, hari ahantu nasomye ejo bundi nsanga imibonano mpuzabitsina ya buri munsi ari nk'umuti umuntu aba ari kwiheza. Ni siporo, ni siporo uri gukora, ni nk'uri kwivura. Noneho kubyongeye ku bagabo, bibagabanyiriza ibintu byita bibagabanyiriza ibintu by'indwara biterwa bitera ntuze umubiri we, bigabanya indwara yitwa prostate.
Yes, indwara bita prostate biragabanya ku bagabo iyo ukora imibonano mpuzabitsina ya buri munsi, iyo ukora imibonano mpuzabitsina igihe cyo cyose biragabanya. Umugabo ahora agira gute, ahora ameze neza, ahora afite akanyamuneza, nubwo ku badamu nabo bimeze gutyo, ariko ku bagabo ho noneho bi so special. Rero gerageza kurya ibintu by'abantu biryo byiza, ibintu tuvuge ibintu by'ibijumba, imyumbati, ubunyobwa, gutekera gasosi ku bunyobwa, nawe kunywa amazi menshi, wirinde kunywa inzoga nyinshi cyane, kubera ko inzoga nyinshi cyane zituma ucika intege bikakunanira, kugira ngo ushobore kuba wagira gute wakubahiriza kiriya gikorwa neza, wakubahiriza gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe neza. So rero namwe bagabo birashoboka ko ushobora kureka imibonano mpuzabitsina ishobora kukunanira bitewe n'indwara kanaka ufite. Niba ufite indwara kanaka, genda wivuze, genda uganirize muganga wawe, umubwire ikibazo ufite, umubwire yuko utagira gute utifuza umugore wawe, kubera ko ubundi normaloma umugabo ukomeye nta kindi kibazo afite. Reka mbabwire ikintu, akora imibonano mpuzabitsina ya buri munsi. Rero murumva yuko kibishoboka yuko umuntu ashobora gukora imibonano mpuzabitsina ya buri munsi. Abantu benshi bamaze iminsi bambwira ngo nawe ngo ntabwo bishobora gushoboka, ngo uko ushobora gukora imibonano mpuzabitsina ya buri munsi ngo ntabwo bishoboka. Niba warashatse umugore, ugomba kumva yuko ugomba gukora iyo mibonano mpuzabitsina ya buri munsi, kubera ko uwo mugore nicyo cyamuvanye iwabo kikamuzana mu rugo rwawe. Ugomba kumva yuko ugomba guhora umushimisha. Nababwiye ngo gukora imibonano mpuzabitsina ni byiza ku buzima bwacu, si ku bantu bubatse. Abantu batubatse, mwitondere ibyo bintu, mubanze mugire gute, mutegure ibintu byose muzubake, hanyuma nyuma yaho mushobore kuba mwagira gute, mushobore namwe kuba mwakora iyo mibonano mpuzabitsina neza cyane. Ubwo rero Imana ikomeze kuba mbere umugisha, ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza nk'uko bisanzwe, nizere yuko hari icyo mukuyemo. Abari kundira kuri social media zitandukanye, abari kundira kuri Facebook, kora subscribe, likinga video yanjye, kora komenteri, sangiza abandi, ni byiza cyane gusangiza abandi. Abari kunkurikira kuri Facebook namwe mukore follow, ni murangiza mukore like, komenteri, musangize n'abandi. Imana rero ikomeze kuba mpere umugisha, dukomeze twubake ingo zacu, ibintu bya divorce bihagarare mu izina rya Yesu. Ndahari, nzajya mbakira gute mbazana ibintu byose. Umuntu wifuza kujya muri groupe y'abubatse, andika muri komenteri, uvuge aho utuye, hanyuma utange izina ryawe, uvuge niba wubatse, turaza kugushyira muri groupe. Imana rero ikomeze kuba mpere umugisha, ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza nk'uko bisanzwe.